Ubana nande? Nanjye mama yarantaye. Yego. We nta mama ufite? Ubana nande se ubwo? Eh? Nta mama ubana nawe? Uyu uramuzi iwabo? Aba mu Gatare. Abana nande se? Nawe aho abonye arara aho ngaho. Iwaho ubonye urara aho ngaho, nta mama ufite? Eh, man. Bose mbonye bose bamubwiraga ahantu hari None se muba muvuye ugana hehe? Iwanyu ni hehe? Gikaraga. Mu Gikaraga. Kuva aha ngaha ujya mu Gikaraga si ubwo, kuva aha ngaha ujya nko mu Gikaraga ni kure cyane, eh? Munyura mu iteme. Iteme se riba ari amazi? Haba harimo ibyatsi. Haba harimo ibyatsi. None se muba mwaje gukora iki? Ni uko tuba twaje guhiga aho bari bwatwihere ibyo kurya, na mama baba bagiye kwinywera inzoga, batwirengagije. Eh, mama wawe aba yagiye kunywa inzoga? Eh, ba mama baba bagiye kunywa inzoga? Yego. Nimurye. Nose uriga? We ntabwo wiga? Wigeze wigaho se ubundi? Oya. Ntabwo wigeze wigaho? Nagarukiye mu wa mbere, babura uniforme. Eh, babuze uniforme. Papa wawe se uramufite? Ndamugira, ariko we yaradutaye arigendera. Eh, papa wawe yarabataye. Wowe ubana nande? Nanjye mama yarantaye. Yego. We nta mama ufite? Ubana nande se ubwo? Eh? Nta mama ubana nawe? Uyu uramuzi iwabo? Aba mu Gatare. Abana nande se? Nawe aho abonye arara aho ngaho. Iwaho ubonye urara aho ngaho, nta mama ufite? Eh, man. Bose mbonye bose bamubwiraga ahantu hose no mu byatsi. Yego. Eh, wowe ubana nande? Ubana nande? Mama na papa n'abana. Eh, mama na papa n'abana. Nose ko ufite mama na papa ukaba uri hano ku muhanda waje gusaba, ni ukubera iki? Hmm? Amaso k'intabwe. Eh? Reba, nta nubwo wakarabye n'iki. Wese nta biryo baguha mu rugo nawe? Cyangwa uba wakurikiye abangaba? Eh? Niko, wowe mu rugo baba bakugaburiye? None se we mama yagiye hehe? Gahanga. Yagiye hehe? Gahanga. Yagiye i Gahanga. None se ajya aza kugusura? Yaje rimwe. Yaje rimwe. Nose nta na kaka ugira, bibi, ntaki, nta nyogokuru ugira? Kamugi. Nyogokuru uramugira? Murabana se? We kuse kutajya kubana nawe ntabwo agushaka? Hmm? None se muba mwariye ubundi? Muba mwariye? Ubu murumva mushonje? Yego. Reba, we nta nkweto, zarashaje, nta nkweto ugira. Harya inkweto zigura angahe se sitarabag? Gitaraga. Eh. Hari izigura 500. Hano hafi se nta hantu inkweto ziri nkabagurira inkweto? Zirahari, harahari. Harahaba. Eh, noneho ngiye gushaka ukuntu mbagurira ibiryo, urumva, bagurire n'inkweto. Nanjye nta mafaranga mfite, nuko nari mbabonye nyine muri ku muhanda musaba ibyo kurya, nkavuga nti reka nze mbabaze numve nyine ubuzima bwanyu, sibyo? Nzajya nkomeza nzinaha, ubwo nituba twahura nzagerageza kuba nashaka akantu nabahereza, sibyo? Eh, abantu bo kuri YouTube channel ya Egide Collection, murabona aba ni abana bari ku muhanda. Ibaze nk'umwana nk'uyu ufite imyaka ingahe? Eh, nta nubwo uzi imyaka yawe? 6. Eh? 6 se urabizi? 6. Urabizi? Reba nk'umwana nk'uyu nguyu, ibaze ngo nyina yaramutaye, aho abonye niho arara. Kugira arye ni uko aza hano ku muhanda akabona uciyeho akaba yagusaba kugira ugire icyo wamumarira. Rero ku muntu rwose, ku bantu mwese mugira impuhwe, nujya uhura n'utwana nk'utu ngutu, si ngombwa ngo ube ufite ibya mirenge, basi wagira ikintu wadufasha. Ni nayo mpamvu nanjye mpagaze kanze ndebe. Nta mafaranga mfite menshi ku buryo nagira nabahindurira ubuzima bano bana, ariko basi reka nze ndebe ko nababonera udukweto two kwambara. Mbashakire n'ibyo kurya, sibyo? Inkweto nayo mfite bitambwira. Ariko rero mujye mugerageza, sibyo? Mushake n'ahantu mwajya mukarabe, sibyo? Ushobora no kujya ku mugezi ukambura, sibyo? Ugakaraba, sibyo? Nanone si byiza kuba musa nabi, sibyo? Sibyo? Ni hehe hari resitora ngo tugende mbagurire? Hari imbere. Hari imbere, okay. Noneho mujye hano mu modoka, sibyo? Mbakingurire mujye hano mu modoka, mbajyane mbagurire. Ngaho mwinjire, komeza ise bege. Wicaye, okay. Murye, sibyo? Buri wese n'akaji, kaji kawe bakaguhaye, eh? Bon appétit. Ariko ntabwo mwabanje kubisengera. Wewe wari wase, harya wari wasenze turi mu modoka ninde? Eh? Ori? Amuwe? Wakawe kari ntaka. Kanze ngende mbapfundurira mwese. Kajisha kangaka ntakamba nyine bapfundikira somere ikijumba kitaza kubaniga. Mwebwe namwe biraje, sibyo? Wowe wagapfunduye? Iyo napfunduye. Wowe wapfunduye? Ibiryo biraje namwe. Okay. Serving. Serving. Bifate neza bitameneka. Yes. Bon appétit. Sibyo? Nababwiye yuko muzajya mushaka ahantu hari amazi. Niba mutabonye abantu babaha amazi, mushobora no kujya hano n'ahantu hari imigezi, mukajya ahantu ku mugezi mugakuramo utwenda twanyu mukatumesa mukoga, kuko iyo usa neza, sibyo? Man, bituma n'umuntu wese akubaha, sibyo? Wowe uriga? Ntabwo wiga? Kubera icyo utiga? Cyangwa kamanze nkure ko banza ibyo uraza kumbwira, sibyo? Niko nk'aba bana murabareba ntago biga, kandi ni rwo Rwanda rw'ejo rwose. Niko sangire ku kirayi, sangire ku kirayi, sibyo? Akajisi bagafungura. Amufongore umunywesho n'umve uwo ngo ako none ni akana kagakwiye kuba kari kumwe n'umubyeyi akarera, ariko reba kweli ni ibibazo. Ariko ababyeyi babyara, nanone tugira abantu babyara abana barangiza akamubyara atari bumurere ku buryo amushyira ku muhanda, nabyo ni ikibazo, ni ikibazo pe, ni ikibazo. Abana bakwiye urukundo. Noneho cyangwa ikijumba cyawe cyihorera, iki ngiki cyanduye, sibyo? Ubu iki cyagiyeho umwanda, sibyo? Umbwiye ngo iki? Ngiye kuvuga ngo nshaka amazi. Ushaka amazi yo kunywa? Rya cupa ry'amazi. Oya, muhe no ku mazi. Banza umuhe amazi, abanza. Shaka musangire. Icare musangire. Bayicaye musangire. Mwicare murebane na bariya, niba harimo bashaka kurya babajoyininga. Nta wundi ushaka ku mazi? Nawe ushaka ku mazi? Nawe ibijumba ntabwo ukunda zinda. Waje wavuye muri kubibona. Icyo wari kutari kurya. Urenze ibindi bijumba byose. Irira umuceri. Ibirayi n'umuceri. Okay. Mwakoze, murabona aba ni abana twahuye nabo mu muhanda, bibera ku muhanda, baba badafite aho barara sometime, abana bafite aho barara ntacyo kurya bafite mu rugo. Gusa tugira inama ku muntu wifata agatwita inda akabyara, yarangiza agata umwana ku muhanda ntamwiteho, umwana ungana nk'uyu nguyu, ureba nk'uyu mwana n'umwana ukwiye urukundo, ukwiye uburere, ariko kuri izi saha akaba yibereye ku muhanda adafite kivurira, adafite umurera. Rero tunabasaba gukora subscribe, like and share kugira ngo tujye tukomeza tubagezeho amavideo nk'aya ngaya, kugira mugire ikintu namwe mwasapotinga ku bana nk'aba ngaba. Murakoze.